turabasuhuje cyane twongeye kubifuriza igitondo cyiza kuri mwe mwese mudukurikiye mu masaha mu gitondo igicamunsi cyiza kuba dukurikiye muri masaha ya nyuma ya saa sita umugoroba mwiza kandi kuba dukurikiye muri masaha y'umugoroba biraza guterwa no mutwumva muherereye ndetse nuko ingengabe yaho ihagaze. Twe turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu turi ku itariki 18 z'ukwezi kwa gatatu umwaka n'ibihumbi 2026. Iki gitondo tukaturamutse tubazaniye amakuru akaba ari amakuru ari breaking news, aho amakuru yacu by'umwihariko tugiye kwibanda cyane hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko by'umwihariko twatugiye kugaruka hano muri Kivu y'Amajyepfo aho ibintu byamaze guhindura isura muri rusange. Mutibite bite rero tugiye kugaruka ku mirwano ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Ubu tuvugana rero nk'uko amakuru ari kutugeraho akaba ari uko hano muri Uvira ibintu byamaze kuba bigenda bihindura isura. Dufite amakuru menshi cyane ari guturuka hano muri Uvira agendanye n'urugamba, gusa icyo nabwira abantu mudukurikiye intare za Sarambwe nuko ibintu byamaze gusa no bigiye kurangira, byose tugiye kugenda tubibagezaho. Ariko none kandi ku rundi ruhande turibuze kugaruka no mu yandi makuru agiye atandukanye, nkaho turibuze kugaruka ku nkuru ikomeye cyane, navango ni inkuru ikomeye cyane, ni inkuru iri kugaragaza ko hano mu gihugu cy'u Burundi hongeye kubaho cyakire twita ngo ni inkuba. Hari abasirikare ba FDL bamaze iminsi ari kwitoreza mu kibira bitegura kuba bagaba ibitero ku Rwanda. Aba rero ntago byaje kubagendekera neza kuko ntago bamenye inkuba ibakubise. Byagenze bite? Ibi nabyo turaza kugenda tubibagezaho, ariko kandi tuze kugaruka nano mu mujyi wa Goma tubabwire ko umuyobozi wa Loni yasuye M23. Ese yabasuye bavuganye ibiki, baganiye iki, byagenze bite? Turaza kugera nabyo tubibavira imuzini muzingo. Ariko tunareba nandi makuru muri Kivu y'Amajyaruguru, tuze kureba muri Rucuro indi midugudu igera kuri 3 iyigarura n'intare za Sarambwe cyangwa se na M23 iyikuye mu maboko ya Wazarendo. Warikare naho hari amakuru ahazindutse ahavugwa nayo turayagarukaho, ariko by'umwihariko reka manze nkubwire ko rwose icyo turibuze kwibandaho ni hano muri Uvira, kuko Uvira moto osopera cyangwa se umuriro watse nyuma yuko intare za Sarambwe ndetse biri kugenda binanugwanugwa ko zishobora kuza kwigarurira uyu mujyi wa Uvira. Hanyuma mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu cyangwa se amakuru yacu mu buryo burambuye, amakuru agiye kwibanda ku mirongo y'urugamba, reka manze ngusabe wowe utarakora like kuyikora ubundi udutize ku mwanya amakuru tuyakuvira muzingo. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hano muri Uvira tayari bamaze kuba bimuka, batangiye kwimura intwaro bazijyanye. Byagenze bite? Mu masaha y'umugoroba abaturage benshi bari mu mihanda, bari buzuye umuhanda, bamwe berekeza mu gihugu cy'u Burundi abandi berekeza mu gihugu ahitwa za Baraka. Ese byifashe bite muri iki gitondo muri Uvira? Ese bigaragaza iki abaturage ubwo bavagamo hano? Byari bitewe n'iki? Iyo byose biri makuru tujye kugenda tubagezaho. Nyaboneka dutize ku mwanya w'umunota umwe wonyine twabamaze, ubundi tuze tukuvire imuzini muzingo amakuru yo muri iki gitondo. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produits z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produits zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti yamaze kubageraho. Ku bari mu Rwanda ku Gisenyi ni ku muhanda w'Amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents hakurya ya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale do Goma hafi ya Rompwe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera.
turabibutsa yuko Igoma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy imitsi ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 tubahaye ikazi muri Prime Health Infinity. Yes, hanyuma rero reka twinjire sasa mu makuru yacu mu buryo burambuye. Amakuru yacu kandi munyemerere tuyahere aho ibintu byamaze gusa naho biri guhindura indi ntera. Ni hano rero muri Uvira, muri teritwari ya Uvira, ni mu birometero bike rwose cyangwa se ni mu mbibi zihuza igihugu cy'u Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi Plaine de Ruzizi kandi ikaba ifasheho n'igihugu cy'u Rwanda. Reka ariho duhera sasa. Ni Plaine de Ruzizi cyangwa se no muri Uvira ejo hiriwe imirwano ikomeye cyane, ndetse iyi mirwano nta guca ku ruhande cyangwa se ngo tujye ku ruhande. Ikaba yasize intare za Sarambwe zigaruriye uduce tugera kuri 2 twari turi gukontororwa na FARDC. Utu duce rero nkuko nakomeje kugenda nkora iperereza nkomeza kugenda nshakisha amakuru, naje kumenya ko ari uduce nibura ahantu M23 yaraye. M23 ahantu yaraye. Bakubwira ko ubundi kuhava ugenda n'amaguru harimo urugendo ni urugendo rw'amasaha agera kuri 4 yonyine. Rero wenda reka tubirebeho neza kugira ngo mubyumve. Na gace navango kari hafi cyane kuko bakubwira ko aka gace kitwa ngo ni rero na gace bita katurebe ku murabizi kejo barwane ahantu bita za Kabunambo, murabizi ariko no na gace bafashe kitwa ngo ni Kirungu. Haro naza Kiriba sorry anahitwa za Kiriba. Aha hose niho hiriwe imirwano ku munsi w'ejo, ariko nkuko amakuru ari kugenda tugeraho nuko aha hose hamaze kugera mu maboko y'intare za Sarambwe. Kugira ngo wumve ko ibi bintu bitoroshye cyangwa se bikaze, ibi bintu kugira ngo wumve ko bikaze, abantu ni kwibaza ngo iyi foto ni yahe? Niyo mu misozi n'ubundi hani muri Plaine de Ruzizi muri kubona duhagaze nge na Mutangazaji kabisa. Hanyuma nuvuga ngo nahoze mvugana na bamwe mu bataramu banje. Murabizi ko mfite abataramu benshi cyane baba bafite imiryango yabo y'abasirikare muri FARDC, abenshi baba bari na hano muri za Uvira. Amwe mu makuru rero ndi kugenda mbakuraho ndani kwa ndani, ya makuru y'indani yayandi rwose tujya twita ngo ni ayindani za ndani, nuko ku munsi w'ejo FARDC bahungishije icyo twakwita ngo ni minisiyo. Hari mutaramu mugenzi wanjye rwose yambwiye ati FARDC hano mu mujyi wa Uvira bamaze gukuramo intwaro zabo cyangwa se ububiko bw'intwaro babwimuye, ndetse n'abasirikare bamwe babandi twita ngo ni abayobozi, babandi b'abayobozi nyine bandeberweho, aba bareberwaho nyine babandi nyine baba generale n'iki bose. Aba bose bamaze kuva muri uyu mujyi wa Uvira, aho bamwe berekeje mu gihugu cy'u Burundi, abandi berekeza mu bice bya za Baraka. Ibi biragaragaza iki? Biragaragaza ko nta mutekano habe namba mu by'ukuri uri hano muri uyu mujyi wa Uvira. Ukwimura ibi bikoresho rero ndetse no kwimuka kw'abasirikare nabo bagenda bava muri uyu mujyi wa Uvira byaje gutera impungenge cyane abaturage ba hano muri uyu mujyi wa Uvira. Abenshi nabo bakaba baraye mu by'ukuri bahunze, ngira ngo kuri X yacu, kuri Twitter yacu ngira ngo mwabibonye X yacu ejo ku munsi w'ejo hagana ku isaha 12 gutyo sorry nabandikiye mbabwira ko cyangwa se nanditseho inkuru ivuga ko hari amakuru ari kungeraho agaragaza ko abaturage ba hano muri uyu mujyi wa Uvira abenshi bari guhunga nabo bava muri uyu mujyi wa Uvira, aho rero bamwe bafataga umuhanda Uvira berekeza za Baraka, abandi bagafata uyu muhanda Uvira berekeza hano mu gihugu cy'u Burundi. Bivuze ngo abashoboye kuba basubira mu gihugu cy'u Burundi mu by'ukuri nubwo bahuremo n'ibyago bikomeye ubwo bahungiragayo bushize, banari gusubirayo bari kongera guhungirayo, ariko ubwo ntekereza ko nabafite icyo twita minisiyo cyangwa se bafite icyo bita ravitayoma.
abaturage bafite icyo bita ravitayoma barimo barerekeza muri hariya mu gihugu cy'u Burundi. Ibi byose bikaba ari ibimenyetso bigaragaza cyangwa se simusiga bigaragaza ko uyu mujyi wa Uvira tayari ugiye kuba ufatwa, kuko ntabwo buriya abantu b'abajenerali nk'aba ngaba iyo bahunze, my friend, inshuti ho turi kuganira muri iki gitondo uri kumva aya makuru, burya ikizakubwira ahantu hagiye gufatwa hano muri ibi bice biri kuberamo intambara nuko bene ibyo bice bazajya bagira gutyo kumva abajenerali bahunze bavuyemo, ibitwaro byabo bya biremere bya artillery ndetse n'ahari ububiko bw'intwaro mu rwego rwo kwirinda ko 23 yabufata imbumbe, nabo bwo bagatangira kugira gute, bagatangira kubuhungisha. Ibyo nibyo biri kugenda bikorwa n'ubundi hano muri uyu mujyi wa Uvira. Ikindi wenda twanagarukaho, navuga ko hari amaudio ari gusirikira ku marezo sosiyo agaragaza deployment za M23, kuko muri iki gito muri kuri uyu mugoroba hano muri Plaine de Ruzizi haraye huzi, donc haraye habaye icyitwa reinforcement deployment, haraye hamenetsemo abasirikare benshi my friend, kugeza ubwo ku mirongo nkoranyambaga byakomeje kugenda bihwihwiswa bigendanye n'uko abo basirikare bambutse ari benshi cyane. Benshi bakaba bavuze ko hano mu mujyi wa Bukavu ngo amatara yarari kugenda azimywa cyane kuva ku isaha 1:45 gutyo, ngo amatara yari kugenda avaho ubwo aba basirikare b'intare za Saramwe batambukaga berekeza hano muri Plaine de Ruzizi. Gusa ariko babaturage n'ubundi bagenda doke navango bari muri Eneoza M23 ariko bakiryamye kuri AS kuri Kinshasa kuri Republika Demokarasi ya Kongo. Nabonye audio yabo ari baragenda asirikira bavuga ko intare za Sarambwe rwose ngo zaba zamaze kwambuka rwose ziva hano ni muri kano gace bakita ngo iki, ngira ngo murabizi kano gace kari munsi y'umujyi wa Uvira bakita ngo iki, Nyangezi. Ngo bacicaga hano za Nyangezi berekeza ahantu bita za Sange, donc ngo bavaga mu mujyi wa Bukavu berekeza ahantu bita muri za Nyangezi, ariko papasi cyangwa se intego nyamukuru ari ugukomeza bagahita bajya ahantu bita za Sange. So Sange rero navuga ko ariho urugamba rusaro rugiye commandement M23 niho iri, ariko ku rundi ruhande na Kinshasa nayo bakaba barimo kugenda bifashisha na kote y'u Burundi, murabizi ko batereka imbunda ubundi bakazifashisha mu rugamba. So nabonye hari n'abatinya rero muri abo bari gutanga amaudio, nabonye hari n'abavuga ko ariko ni bya bindi byo kugira ubwoba bagatangira gukeka bavugaga ko ngo n'ingabo z'u Rwanda ngo babonye ngo ziri kwambuka. Izo audio nazo nabonye ziri kugenda zitrendinga mu groups y'abazarendo, bavuga ko ngo bambukiye ngo kuri Rusizi ya kabiri ngo ndetse ngo na za Kamanyora ngo bambutse ngo ari benshi cyane ngo ikireka da. Icyo ni igihuha my friend, ibyo ngibyo ni bya bindi byabo ubwo baba bwatangiye kubataha. Mwabonye ko ejo bari batangiye kuvuga ngo batangiye ngo kubona ngo M23 ngo mu nkengero cyase ngo misozi ikikije Uvira ibintu byakomeye ngo nini na nini, ngo barimo bararabura abazarendo nabo baratangira bati mu byukuri ibi byose turimo FARDC basa n'abatangiye kugenda badutugurisha n'iki byose, ubwoba bwatangiye kubataha. Kandi umuntu ufite ubwoba akenshi akunze kuvugishwa akavuga n'ibitari ngombwa. So iki gitondo rero navuga ko wenda uko biramutse tumuri iki gitondo, kuko tuje muri studio ku isaha 11 n'indi minota itarenze 30, saa 11 deja na 30 zageze, nibwo turi mu kiganiro. Wenda ushobora kuza kukireba nyuma yaho kuko kiri buze gufata iminota runaka turi kukitunganya kugira ngo kibagereho. Ariko navuga ko muri iki gitondo n'ubundi umwuka w'intambara wo uraramutse, anytime bashobora kubombaridana cyangwa se bashobora gutangiza urugamba, kuko nahoze kuva mu kanya ku isaha 10:30 nene nagenda ngana n'abari hara muri ziriya Eneo bambwira ko FARDC ibyo kurya byabo ngo babiriye ku isaha 9 bari kurya. Mu byukuri bari kurya, bivuze ngo bari kurya kugira ngo bitegure bongere baze bagire bate bambarire urugamba. Ubu rero mu kanya gatonje muri studio mu kanya kwizi saa 11
bambwira ko ngo bari kurodinga ubu bari kwiyegereza ibikoresho bivuze ngo biteguye kongera gutangiza urugamba kuri M23 aho twabonye n'ubundi ubwo icyo batangiraho ni sharing bashobora guhita mu kanya gato batangira gusharinga bagatangira kujugunya amabombe muri ibyo bice nibarakaza intare za Sarambwe rero amasaha 72 yonyine ndaje ndababwira ibyayo ndaza rwose kugenda nkomeza kubibakurikirana niyo ndibuze kwa ntari bube ndi muri studio ngo mbagezo amakuru hano kuri Eugene Official YouTube ndaza kuba ndi kuri X ndi kugenda mba updatinga kuri Twitter yacu ngenda mbaha icyitwa idonido kugeza tugarutse muri ya masaha ya update tubaha update nyine muri icyo gihe ariko muri aya masaha yo mwitegure ndakomeza kugenda mba updatinga kuri X yacu cyangwa se ku muyoboro wacu wa Twitter kugira ngo muze gukomeza kugenda mugendana n'ibigezweho so byifashe bite rero katurebe byifashe bite bimeze bite byifashe bite katurebe ariko navuga ko indi nkuru yigereyo da rwose hariya no ku ruhande rwa M23 yamaze kubimenya ko nta mikino ihari nabo tayari bamaze kwitegura Vise waramutse neza urakomeye ndaho ndashima rurema ndumva ufite imbaraga harya babona imbaraga n'imbaduko cyose rwose waramutse neza ariko se aho biramutse bitahi wanyura kavura kari kubageraho kavura mu Rwanda hose imvura yazindutse nanjye nahoze ndimo ndagusanze rwose ikiganiro namaze kuba nshinjiramo cyangwa se ninjira amakuru ariko by'umwihariko nkaba ndimo ndagenda ngaruka hano muri Uvira mbwira abantu uko bukeye byifashe ndetse n'ibyavugwaga cyangwa se nuko bwije byifashe ariko ntibikoye ko nawe ku ruhari rwawe cyangwa se ku butasi ku bucukumbuzi bw'amakuru yawe bugiye butandukanye ntibikuye ko nawe yaba hari update ufite hano muri Uvira muri Plaine de Ruzizi kugeza amasaha Vise Plaine de Ruzizi amakuru we uhafite na yahe nk'umuntu n'ubundi ukomeje kugira nawe ukurikirana ibiri kubera hano muri Uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibyo amakuru mafite yerekeranye n'uko intambara yagenze yatangijwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa n'ubundi irangira ariko ikomeje kugiraho ingaruka yego igihe FARDC abarundi wazarendo FDL ndetse n'abasakiro batangira kurasa kuri M23 abantu bose babonaga yuko bari yirukana kubera amabombe yaraswaga mu bice bitandukanye yego ariko kanze kurangira agate ka Mitambo agate ka Kirungu bitazwe n'umutwe wa M23 ndetse n'urwanaho abaturage benshi bari za Rubundi barahunga bajya muri Uvira abayobozi barahunga n'abandi kuruti n'abandi bayobozi b'ino ntara ituya majyepfo bakizweho na Kinshasa benshi bahungiye Baraka ndetse na Bujumbura yego abaturage bakavuga bati ni gute mutangiza intambara akaba ari namwe mutangira guhunga ibi ni ibiki yego abandi bakavuga bati ni mu batangiye kubera yuko ari batangiza intambara nimutume bagenda ubona yuko urugamba rwo rwari rugikomeye ko byagezemo mu masaha 10 hafi n'igice yego abaturage bari muri za Bugarama bari mu Rugombo mu Burundi bambwira yuko bakumva induru y'imbunda ziremereye n'intoya muri Plaine de Ruzizi yego ariko Sange Dumba Tabunambo kugera muri ayo masaha byo imirwano yari yahagaze ariko nta gikorwa na kimwe cyakorwa nyine kubera ko abantu bari bagifite ubwoba abantu bari bagifitemo ubwoba batuko byaba kose bisa naho bigiye gukomera iri joro bashobora kurwara barwana nicyo cyatumye abantu benshi batongera gukora hanyuma tubwire ubu iki gitondo biramutse biteye kuri update zawe zo muri iki gitondo ubu ni karume nta mirwano nta mbunda zumvikana abantu baratunze ariko urumva aracyafite ubwoba yuko ibyabaye ejo kubera ko buri ruhande rwose ruriteguye ko hashobora kuba havuka n'ubundi imirwano
ya nguko rero ngayo vise hari amakuru nanone rero arimo kugenda tugeraho n'ubundi arimo guturuka muri ibyo bice mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi ko ngo babasirikare ba FDL bari bamaze iminsi bari kwitoza twagiye tugarukaho ngo ntago byaje kubagendekera neza ngo ntago bamenye ngo bakubiswe n'igihereye cyangwa se n'inkuba abacwezi bongeye kubageramo bimeze biti byayo makuru nibyo amakuru twabonye ntabwo byagenze neza kubera ko nyuma y'uko biteguye bashaka gutera u Rwanda kandi batozwa n'igisirikare cy'u Burundi batozwa n'igisirikare cya Kongo abatajo ndetse n'abatanzania ntibamenye niba bakubise ku mugoroba nk'uko amakuru yagezeho amakuru nabonye nuko imbonerakure kugera mu 159 arizo bahaguye hari benshi FPR 42 nabo aribo bahaguye abarimu babigishaga bagera mu 10 baturutse mu gihugu cya Tanzania nabo bahaguye abarimu 3 bavuye mu bacashuro bahazwe ubuzima yego abarimu 20 nabo bavuye mu gisirikare cy'u Burundi nabo bahazwe ubuzima niyo makuru angera ubu kuva nimugoroba kugera n'amasaha nuko nyine bari batangiye kwidoga banakora imyitozo muri Koredo Kiriba ntabwo byaje kubarangirana neza ya ko numva ibintu bitoroshye vise ko numva hapfuye abantu benshi ubu none iyo mirambo iyo mibiri iyo mirambo y'abo bantu iribuze kuvete muri kiriya kibirara byarabimenyereye si ubwa mbere si ubwa kabiri si n'ubwa nyuma aba ni baruta bamwe baguye muri Kongo ni baruta babandi bakigwayo urumva arabimenyereye niyo mpamvu ubona ko akomeza gukora ibintu bibi ubuntu urupfu yarabifashe nk'akantu gatanzwe vise rero dukomeje n'andi makuru tukareba what happened ibintu byifashe bite ndimo ndakira n'andi makuru aremereye cyane arimo kutugeraho yuko umuyobozi mu by'ukuri wa Loni ngo yaba yasuye M23 hano Igoma byifashe bite iryiri sura cyangwa se kuba uyu muyobozi yasuye M23 aya makuru yo byaba ari nk'ibiki baganiye tubwire niba wabashe kuba byose ubicukumbura umuyobozi wa Loni uko ni umwe mu bayobozi bo muri UN none se buri gusani ayobora mbese muri make ntabwo ari umuyobozi wa Loni ni umwe mu bayobozi ni umwe mu bayobozi ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi muri UN yitwa Bruno Romarik yasuye umujyi wa Goma abona na AFM makumyabiri bwabo baganira ku bintu bitandukanye cyane ariko ku byerekeranye n'ibikorwa by'ubutabazi mu bice bikontorwa na AFM makumyabiri yego asaba makumyabiri ko yakora ibikorwa byose gucunga abantu muri bashinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu bice bakontorora gerageza wegere mikoro amajwi ari kuza nawe vise ndetse asaba makumyabiri ko yagerageza gucunga abakora ibikorwa by'ubutabazi mu bice bakontorora yego ibyo ngibyo ndetse akavugaruka ku rupfu rwa mugenzi we wakoreraga UNICEF uburyo yapfuye n'uburyo bamaganye ubwo bwicanyi avuga yuko hakwiye kubaho iperereza ryigenga kandi rigakorwa mu bihe bito cyane nta gitinze yego ubona yuko ubundi cyari cyamuzanye ari ukugaragaza ko ishema ya Loni ashinzwe ubutabazi azakomeza gukora mu bice AFM 23 kontorora ndetse no mu bindi bice byose kontorora ubwo ntibivuze ko ariko wa murambo wa muturage cyangwa se wa mukozi wa UNICEF waguye hariya Igoma vise uracyari muri MONUSCO cyangwa warajyana ntabwo bari bagira icyo badutangariza dutegereje kureba n'abatangazira kiranze dukomeje n'andi makuru rero Vincent n'ubundi dukomereze kuri iyi nkuru hari amakuru avuga ko muri Rucuro M23 yaba hari imidugudu igera kuri 3 yaba yigarura bimeze biti by'aya makuru nibyo ni imirwano imaze iminsi muri Rucuro mu midugudu igera muri 4 muri sheferi ya Bwito
neza nuko byagenze no muri Rwanda ikaza hagati ya ASM 23 ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo bongeye kurwana ku buryo bukomeye mu mudugudu wa Rusa, mu mudugudu wa Iyebora, mu mudugudu wa Ilangi ndetse na Bitakara. Akaba ari imirwano yatangiye guhera amasaha 12 amasaha 10 za mu gitondo, birakomeza bigeraho abarwanyi ba Wazalendo bahunga kubera ko bari bakiriho umuriro ukomeye n'ubutegetsi bwa ASM 23 nk'uko tuzetse tubire ikorera mwa bino bice bisobanura. Bikagaragaza yuko mu gihe ASM 23 yari imaze kubona umusada uva mu bice byitwa Birundure, byaje kurangira M23 nyine yigarurire ino midugudu yose igera muri ine, kuko Wazalendo yabonye ko umuriro wa ASM 23 ukomeje kwaka kandi ari mwinshi, nirukanirwa mwa bino bice bya Rusa, Iyebora, Bamila, ndetse na Tara, hasigaramo ASM 23 birimo bari kuhagenda. Aha, ndumva rwose ibintu bitoroshye pe, ndumva ibintu bikomeye. Wari kare rero nanone ngo FARDC, abayobozi ba FARDC ngo bagaragaje impamvu bafashe abayobozi b'Abazalendo. Rwose nkabangira ngo tubwire ni ukubera iki ngo baba bafashe abo Bazalendo. Nibyo ubuyobozi bw'akarere ka 34 ka gisirikare ka FARDC bwatangaje ko hafashe abayobozi babiri ba Wazalendo bashinzwe kugira uruhare mu bikorwa by'ingeso n'urugomo byagize ingaruka zikomeye ku baturage b'abasivile. Abayobozi rero bakaba harimo babiri bashinzwe kuba aribo bagiye bayobora ibyo bitero ku baturage, harimo uwitwa Generali Rimba ndetse n'uwitwa Generali Karimba. Ibyo rero bikaba byarabaye ejo nyuma y'uko FARDC n'uko ngo abo bayobozi bagaragaye bagiye bayobora ibikorwa by'ikarubozo ryagiye bikorerwa abaturage, gukubitwa, gusahurwa ndetse n'ibindi bibi byagiye bikorerwa abaturage b'abasivile. FARDC rero ikaba yahisemo kubafata kugira ngo ibaryoze ibyo bikorwa bibi bakoze. Aha, ibintu ntabwo byoroshye rwose. Aha, nguko uko ibintu biramutse rwose byifashe. Twaguha umwanya rero Vincent ukatugezaho na update zindi waramukanye muri iki gitondo. Update zacu kandi zihere n'ubundi ku byatangajwe n'ibiro bya Minisitiri muri Israel. Nyuma y'uko hakwirakwiriye amakuru avuga yuko Minisitiri Benjamin Netanyahu yitabye Imana, ejo hagiye hanze amafoto ye arimo ari kuvugira kuri telefone atanga amabwiriza yo kwitaba bamwe mu bayobozi mu nzego nkuru za Iran, nk'uko amafoto twayabonye ku mugoroba. Ayo mafoto akaba yashyizwe hanze mu buryo bwo kuvuguruza ibyari byatangajwe n'igisirikare cya Iran cyavugaga yuko tamuhitanye n'umugore we. Tumanuka muri Afurika y'Epfo naho guverinoma y'Afurika y'Epfo yatangaje ko idateze guca umubano wabo na Iran. Yego. Nyuma y'uko ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za imikoranire y'impande zombi ari igitutsi gituma umubano utazahuka hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Afurika y'Epfo. Tusimbukire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho bivuga yuko Joseph Netty wari umuyobozi w'urwego rushinzwe kurwanya iterabwoba muri Repubulika ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yavuga yuko arambiwe intambara zidasobanutse zitezwa na Trump niyo yaciye kuri Iran, ndetse yemeza ko Iran nta kibazo yari iteye namba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'uko byanditse mu ibaruwa yo kwegura umwanya nyine wo guhagararira kino kigo cyari gishinzwe kurwanya iterabwoba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tugaruke muri Afurika mu gihugu cya Nigeria, aho perezida wa kino gihugu Bola Tinubu ari mu bihe bidasanzwe bimukomereye bitewe n'iyicwa ry'abantu bakomeje kuburirwa ubuzima, ibitero bikomeje kugabwa n'imitwe itwaje intwaro mu bice bitandukanye bya kino gihugu. Yatangaje ko leta yiwe ya Nigeria nyine igiye gukora ibishoboka byose noneho ikarwanya ibi byihebe ndetse n'imitwe itwaje intwaro ku buryo bushoboka n'imbaraga zose, kugira ngo arebe yuko yabasha guhashya ino mitwe ikomeje kubuza ubuzima
abaturage ba kino gihugu. Akaba yarabitangaje nyine nyuma y'uko abantu benshi bagaragaje yuko iki gihugu kitari kwita ku buzima bw'abaturage mu bihe bitandukanye. Numva twaza gukomeza mu yandi masaha y'amakarita. Bise ko wabonye ko ikise nari ndimo ndareba iyi nkuru niyo mpamvu wumvishe bya naringize wabonye ko Gisekedi uyu mugabo navuga ngo Nevariste Ndayishimiye hari bamwe mu banyamurenge bagiye kumushimira. Wayibonye iyo nkuru? Nabibonye umunyamurenge bita Charles Neze n'uyoboye abagenzi be bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abandi bavuye muri Kongo n'abandi bavuye mu Burundi uko yabitangaje. Avuga yuko bagiye gushimira Perezida Ndayishimiye kubera yuko ngo yabafatije kurwanya M23 bagerageza no gutuma ngo akarere kabona amahoro, ariko akirengagiza nk'uko ko yagize uruhare mu gutuma amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arushaho kuzamba ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Akavuga yuko ngo amusaba gukomeza kugira uruhare rw'iwe mu kurwanya M23 ndetse no gukora ibyo akora n'ubundi kugira ngo amahoro akomeze kuboneka cyane cyane muri Kongo. Ariko ibyo byose arabivuga mu gihe abanyamurenge bagenzi be bamushinja ko agira uruhare mu kubatikanya na Wazirikuru na FPR n'abacakiro mu kwica abanyamurenge hakoreshejwe indege zitagira abapilote ndetse n'ibitero bitandukanye bikorwa binyuze ku butaka no gucumbikira bamwe mu bagize uruhare mu kwica abanyamurenge mu mwaka wa 2001 bwabereye Gatumba ngo urabyibuka. Ubu rero Charles Neze ntabwo bigeze abigarukaho kuko ubona ko ari cya kibazo kiri mu banyamurenge mu gucikamo kabiri. Bamwe bakaba bari mu gice cya Gumiro kirwanya M23 no twirwanaho, abandi bari ku gice nyine cyamaze kujya kuri Gisekedi kizamarisha bene wabo nk'uko bamwe mu banyarwanda bivangwa Kamasa kazazimara kazivukamo. Nabonye wa mugabo cyangwa se wa muzarendo baherutse no gutangaza bavuga ko ngo yaba ngo nawe ngo yapfuye ni muzima, ahubwo namubonye atanga ubutumwa bukomeye cyane agaragaza uburyo ki ngo iyi Gumino ngo nabo ngo ari aba ASF turango ari intasi zabo ngo zatwirwaneho. Sinzi niba nawe iyo audio yakugezeho. Sinayumvise, ariko kuvuga gutyo yababeshya kubera yuko amakuru arazwi uburyo Gumino yavutswe n'ubudikoramo. Turabizi yuko ikora mu izina ry'abanyamurenge ariko atari nyirizina byabaho uko ari yashinzwe n'abanyamurenge batumvikana batwirwaneho. Kuvuga yuko rero yakorera indwano cyangwa M23 yaba ari ikinyoma cyambaye ubusa, ariko nabyo ntabwo wabiveba kuko yaba ari M23 buriya ntihaburamo abanekera ubutegetsi bwa Kinshasa, yaba ari twirwaneho ntihaburamo abanekera ubutegetsi bwa Kinshasa, ndetse n'iyi Gumino ntihaburamo abanekera M23 burya birasanzwe bibaho ko umutwe runaka ushobora kubamo n'abagambanyi. Ese bise ubu tuvugana hano muri za Minembweho biramutse bite? Tugarutse muri za Uvira ariko ntago turebye muri za Minembwe aho ngo biramutse bite. Muri za Minembwe aho nta makuru ufite mashya haramutse waturusha. Nje ntago nabikurikiranye neza ibyahara muri za Minembwe. Sinzi nawe niba ntacyo waturusha ahantu waba wamenye. Nta kibazo gihari muri Minembwe, ntabwo bongeye kuharata mwa kino gitondo. Ahubwo icyo nabonaga kivuga nuko M23 yari gukora recruitment za Nyange zinatanze. Uko nagiye mbibona mu makuru atandukanye, ariko nta makuru mashyashya ya Minembwe no kuba yuko hari ibitero byabaye ibyabaye ku mugoroba. Ubwo rero Vincent rwose ubwo niba nta zindi update ufite wibitseho twakurekura tukaza kugenda dukomeza n'andi makuru ari buze kubagezwa mu yandi masaha tureba ngo niki kiri kujya mbere. Igihe cyose haboneka indi update hano kuri frontline cyangwa se ku mirongo y'urugamba, nizera ko rwose uraburi tayari kugira ngo tuyigeze ku badukurikiye. Ndaba ndi tayari rwose.
Yes, nguko rero niko byifashe. Ni mugenzi wacu Vincent twe turi kumwe rwose tugenda tucambwa cyangwa se tubagezo amakuru mu iki gitondo. Muri amakuru mwabyumvishe ko ibintu bitoroshye naka na gato katurebera. Turebe izindi update. Amakuru yandi rero arimo kugenda tugeraho nanone tugaruka hano kuri front line nuko ndimo ntangiye kubona video abumvishe soda yote unasipite pale abumvishe Hapana warudi hapa tufungie hapa. Hakuna nyuma sikadiko. Adui hana tena nguvu. Yeye wote kula kikimbia na ingia maandaki. Kisha ndio wewe. Tunasonga mbele, hakuna kwa kurudia nyuma, mchunga ingine milisio trafiki. Waleta tufungira no umwanzi ngo ntambaraga afite Makasi na kuya. Igize hapa masasu Na kuya na chama tunaenda mbele. Abo rero n'abazarendo. Aba n'abazarendo na FARDC babyutse rwose bajya muri village aho hafi rwose n'umujyi wa Uvira, bavuga ko ngo bagiye gufungira aho hafi ngo kugira ngo umwanzi ngo atinjira, ndetse bakaba barimo baragaragaza ko ngo umwanzi ngo nta n'imbaraga ngafite, ngo nta umwanzi rwose bahanganye ngo nta n'imbaraga afite. Iki gitondo rero akaba babyutse ngo bafunze, bamaze gufunga uriya muhanda kugira ngo umwanzi atinjira. Hanyuma rero nabonye hari indi message yaraye ingezeho nimugoroba, nabonye umwe mu bantu banje ba hafi rwose bari hariya bakurikirana ibi bintu, yavuze hari ubutumwa asa no yageneye cyane abantu bo muri za Minembwe ngira ngo mbagezeho mwumve ngo byifashe bite. Yanditse ati iminsi yo kugotwa ngo no kwicwa n'inzara, iminsi yo kugotwa no kwicwa n'inzara, kuraswa amanwa nijoro, kuri ubwo donc no kuribwa bunyama. Arangira avuga ati guhahazwa no gusuzugurwa n'ibindi mu by'ukuri bikorerwa ubwoko birarangiye. Ahantu harimo message mugana wa muhanzi ati irimo ubutumwa. Iyi message nayo irimo ubutumwa. Iminsi yo kugotwa, kwicwa n'inzara, iminsi yo kugotwa no kwicwa n'inzara, kuraswa amanywa nijoro, kuribwa bunyama, guhahazwa, gusuzugurwa n'ibindi bibi ubwoko bwakorewe birarangiye. Iyo message muri kumva nta kintu kirimo. Iyo ni message yatangajwe, ni nk'ubutumwa bwaciyeho bwatambutse, bwari bugenewe nava ko bwari bugenewe Abanyamurenge. Hanyuma rero ndimo ndasoza amasaha 40, ubwo abantu mwadukurikiye mukagira no naha kuri uyu munota, reka mbihera ikintu cyitwa breaking news. Abantu mugera kuri Giseke kuri Neva mu muteguze mubwire ko masaha atarenze 72 agomba kwitegura kongera kugara umupaka, kandi gituma yugara umupaka murakizi. Mbivuze rwose ndi kugana ku musozo, ubwo ni ryabangana nk'akantu mba nahishiye abantu mudukurikira mukajivana ku munota wa mbere mukagera ku wa nyuma.
ibi ni mwe mbiba nabigeneye mu by'ukuri kuko muri abambere rwose muzirikana ibiganiro byacu cyane, niyo mpamvu tuba natwe tudondosha cyangwa se tubaha amakuru muri ubwo buryo. So nguko rero uko byifashe nuko update zacu zari zihagaze, mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu, tuze gusubira mu yandi masaha, turabakunda cyane. Ciao.